kamubwire kugira ngo ugume mu mugongo bo 2022 hari akarabo Yesu agiye kuzana ukagahugira mujyate atinda tekiniki gare abisirayeli bakaba barambutse shatse kuvuga iki mugiye bagitekinika tugeze kure Imana igiye gutuma ibibahuza bibabyishye twambuke ibihuza abarozi twambuke ibihuza bakuzinze twambuke ibihuza abanyamagambo twambuke ibihuza bikurwanya twambuke ndashima Imana ko n'uyu mwaka wa 2021 yaragutwikiriye itaza kugutwikira urabarasebye itaza kugutwikira irambwira ngo mbabwire n'ukuri mfite ibibwiriza byinshi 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 Imana yangiriye neza ariko uyu munsi yambwiye reka turebe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 46 46 umurongo wa gatatu tubariho tuganira ndumva ari Imana ishyize ijambo niho nyobowe n'umwuka w'Imana aravuze ngo nimunyumve mwanzu ya Yakobo mwe namwe abarokotse bo mu nzu ya Isiraheli mwese abo nahetse mukiri mu nda nk'abaterura mukivuka nk'abageza mu zabukuru ndiwe muzarinda imvi z'uruyenzi ntibaheka nige wabaremye nige uzaheka ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza mwake neza ijambo ry'Imana asifa kwa Mungu tugire gutya nejejwe n'Imana kubana namwe arabo urebye se ugira ngo si mwese umwaka mushya ahubwo kuko mperuka hano duhanurira umwaka kandi yewe ndashima Imana Yesu ashimwe cyane rero uyu munsi nejejwe no kumva Imana imbwira ngo mbabwire ngo iracyabahetse sifa kwa Mungu Imana iracyabahetse yewe iteka ryose nshimishwa n'Imana kuko umugongo w'Imana utandukanye n'uw'abantu umuntu yaguheka ariko ejo akakurutsutsa kandi namwe ga mwaracutse kandi mufite nawo mwacukije kubera iki se mwacutse nuko muri abantu kuki hari abo mwacukije nuko muri abantu ariko Imana yiravuga ngo nige uheka kandi nzaheka imvi zizarinda ziburuyenzi nkibahetse mbese ni Imana itarambirwa guheka umuntu wayo ukomera Imana yacu amashimishi cyane iyo hajemo guheka kw'Imana bitabinyereka ishusho y'Imana nk'umubyeyi bitabinyereka ishusho Imana nk'umubyeyi kandi na ku ijambo ry'Imana rivuga ngo icyakora bamwemeye bose yabahaye kuba haleluya muyandi bivuga ngo niba turi abana bayo natwe turahari tudashidikanya ku Imana ari umubyeyi sifa kwa Mungu ibi rero nabonye umubyeyi akorera umwana we niyo Imana yacu irabikora icyakora burya ntimizagutangaze hari umubyeyi ububereye maso wahetse hakaba n'umuntu ubutabereye maso wahetse cyangwa akaba yaramuhetse ariko atakimubera maso yaramucukije niyo bagenda batandukanye umubyeyi ugenda afite uwabereye maso uwahetse abereye maso agenda atandukanye n'ugenda adafite uwabereye maso bibaho no mu migendere gutya ni yewe ndasaba umubyeyi wa ufite igikapu kinini akintize hano ntacyo bitwaye ubwo natangiye kwigisha okay ntacyo kizane kizane
Mani guhumugisha kandi kugirire neza. Bivuga ngo umubyeyi ubereye maso wahetse abafite igikapu kinini hanyuma rero nimutangazwe nuko mubona afite akagaka. Ntawe mbereye maso naracukije Yesu wa Genigenderanya hano harimo bibiliya n'igitabo cy'indirimbo na agenda na telefone yo bishatse nyikira mu fukanya nk'acha kubera iki se sinivuna ntawe mbereye maso haleluya ari kumubyeyi ubereye maso wahetse nashobora gukora ikosa ryo gutwara kangaka atwara igikapu kinini. Icyambere muri iki gikapu kuko abereye maso wahetse nta umubwirije ubwe azi neza ko muri iki gikapu agomba kujyana icyo bita inkongoro kuko abereye maso wahetse azi neza ko ibere riri bugeraho ntirimuhaze agakura mwifasha bere arangiza akicara agahereza uwabereye maso. Ndashima Imana ko tugeze mu bikomeye. Imana yakuyemo inkongoro iragusogongeza muri COVID impamvu itapfu yakuyemo inkongoro ayinopa oriyababasakaya zamura haleluya. Bari muri kuma mu rugo yagiye akuramo inkongoro urabizi neza ko wari uhari wabizi ko wari uri mu nzu akazi wishingikirijemo niwakagiyemo amashuri wishingikirije niwahize twese twari turi mu nzu ariko Imana ibereye maso uwihetse irangije ikuramo inkongoro iratugaburira. Ndashima Imana yo mu ijuru ko ntawapfuye yishwe n'inzara. Kindi cya kabiri uyu mubyeyi kuko abereye maso wahetse abazi neza ko ikirere gishobora kwihinduriza isaha n'isaha ihangane nawe cyarihindurije ariko uyu mubyeyi ajya agira icyo bita agashuka muri iki gikapu akibona ikirere cyihindurije nta yandi magambo data we nta yandi nta bindi ahita akuramo agashuka agahita atwikira uwahetse. Ndashima Imana ko n'uyu mwaka wa 2021 yaragutwikiriye itaza kugutwikira uba warasebye itaza kugutwikira uba waramwaye. Ibyo ni ibintu umubyeyi ateganya utabisabye. Ibyo ni inshingano z'umubyeyi agendana agasuka abazi neza ko ikirere cyahinduka kandi ihangane nawe cyarahindutse. Cyarahindutse ufite akazi ukavaho wagizwe n'ako gasuka. Cyarahindutse this way. Cyarahindutse umugabo araguta wagizwe n'aka gasuka. Cyarahindutse cyarahindutse amashuri wize ibyo wize si ibyo uri gukora ntiwagizwe n'aka gasuka ntuza we. Cyarahindutse abo wari wishingikirije baragutaye ikirere kiraguhindukana nubwo wari utuye mu Kiyovu nunaniwe kugera i Nyagasambu cyarahindutse. Cyarahindutse ahubwo uyu mubyeyi ubereye maso wahetse yarangije afata agasuka aragutwikira kugira ngo ubahetse ikirere. Reka mbabwire umuhanga yaravuze ngo isi ni isakaye
buri wese yanyagirwa warize wanyagirwa wambaye imbumbu nziza wanyagirwa ufite amataye wanyagirwa nayo ufite wanyagirwa ariko tugirwa n'akagashuka ariko wasamuye haleluya wakongera ukazamura haleluya akagashuka desiwe igakuramo ikagutwikira kindi cya gatatu uyu mubyeyi amenya neza ko imvura ishobora kugwa cyangwa akamenya ko izuba ryava uyu mubyeyi nawe ubimubwirije ayibwiriza kujyana icyo bita umutaka imvura ikigwa ahita akuramo umutaka akawufungura hejuru y'umwana akagenda avimvira muri uwo mutaka ngarutse mubwira ngo uyu mutaka Yesu yarawufunguye uyu mutaka Imana yarawufunguye imvura yaguye yarawufunguye izuba ryavuye yarawufunguye abantu babonye Imana ibatwikira ikababambira ihema ndavuga ikabaha umutaka egera uzamure haleluya tugire gutya kindi cya kane uyu mubyeyi nta umubwirije amenye icyo gukora iyahuye n'igiteye ubwoba ahita yirukana uri mu mugongo ntajya amenya ibyabaye gira mugenzi ngo gabanya amagambo intambara Imana ikurwanira nizo nyinshi kurenza izuzi iki kubwira ngo barabiteze ndategura izo ni nkeya kuzi Imana yarwanye uyu mwana uri mu mugongo iyo umubyeyi ahuye n'inzoka afata inkoni akayimena agahanga uyu mubyeyi uri mu mugongo yabimenye yamenye icyabaye yamenye intambara uyu mubyeyi yarwanye intambara Imana ikurwanirira nizo nyinshi kurenza izo ubona kurenza izikubwira kindi uyu mubyeyi kuko azi inshingano ze hari igihe agenda yahura n'iwa akarikandagira rikamuzomba ahita akuramo akaryihandura umwana uri mu mugongo ntiyamenye ko nyina yahuye n'amahwa uyu mwana uri mu mugongo ntiyamenye ibyo umubyeyi yakandagiye ndashima Imana ko imbaraga zima ziri hejuru y'ibi ni hasi yacu ibyo ikandagira abadayimoni ikandagira abazimu wowe uri mu mugongo nturimenya Yesu ndashima uyu mubyeyi yamaze gukandagira akomeza urugendo umwana ari mu mugongo umwana ari mu mugongo akambuka iteme uyu mwana ari mu mugongo bakagera hakurya uyu mwana ari mu mugongo ikindi cya gatanu iyo umubyeyi ahetse umwana bareba hehe nawe uherutse guheka vuba ngo atubwire erega ubwo ngiye gusenga ntukina Imana iguhe umugisha umwana uri mu mugongo abareba hehe abareba ku ruhande umubyeyi abareba hehe utewe ubwoba n'ikise niyo umubyeyi areba imbere mbese uyu mwana ureba ku ruhande
akajya kubona akabona n'ibintu birahitagiranye akabona birahitagirana bimureba akabona biragiye birahise impamvu umubyeyi abyihorera wowe ukabona ari bitagirana nuko umubyeyi yabonye ntacyo biri bugutware kuko ibyo wabonye umubyeyi yarangije kubibona kare ndashaka kukubwira ngo ibyo ubona data yarangije kubibona ibyo ubona ntacyo bigutwaye ibyo ubona ntacyo bizagutwara ibyo birahitagirana ibyo ntacyo byatwara umwana uri mu mugongo kuko ibikomeye data aba yarangije kubibona Kwenye duhi mana ya chichuwa hiru. Kwenye duhi mana ya chichuwa hiru. Nero kulera kwa ibiju mumijia ya bayami mwoni. Ibiju likuona wowe ni vitoya. Ibi kome mumijia ya ranjeje kubibona. Ibi gara gara ni vikome data ya liku yeho. Dukome li mana ya chamashi mishkiyani. Ikindi iyo umwana arambiwe mu mugongo dufite abana bajya barambirwa mu mugongo uzamubona we buriya iyo mimisozi yo bagiye ngujya ngo barasenga hariho uzamukanibuye umukobwa warambiwe mu mugongo harijya azamukanibuye yewe mana we ndamukuzaniye nguyu mureme umuhindure mw'umugabo mucyure uwo ni umwana warambiwe umugongo umwana warambiwe umugongo iyasengura bimenya asenga amasengesho yo guhangana asenga amasengesho yo gushira isoni natinya kuvuga ngo ngaho ngo ndamuzanye mubumbe ayo na amasengesho y'umwana warambiwe umugongo ariko kuko Imana ari umukozi w'umuhanga umwana yarambiwe umugongo utuguru kwatangiye kunagana muzajya mubibona ajya afata bwa buguru yewe akabuzingazinga akagusimbiza ukongera reka mbabwire natwe tuba twara uvuyemo nuko ajya dusimbiza nta muntu n'umwe uri ahangaha utararambiwe umugongo ahubwo afite sisiteme y'ukuntu adusimbiza wari urwaye ukaba urakize ugakomeza ukaguma mu mugongo ari ukuntu agusimbiza wari ufite ideni akarikwishyurira ukaguma mu mugongo ari ukuntu agusimbiza umugabo yaguteye urushyi none wikongera ukaba iyaba atarajyaga dusimbiza natwe tuba twara uvuyemo ariko ndashima Imana kwajya dusimbiza n'uracyari mu mugongo kuko yagusimbije tanga abandi uzamure haleluya wongere uzamure haleluya wongere uzamure haleluya ajya dusimbiza wa sabona umwana warambiwe umugongo tangiye kuba ngo mana dore igihe wabimbwiriye nagiye kanyarira barabimbwira njya samatari barabimbwira njya kizamwa barabimbwira njya mu bitero by'amashyiga barabimbwira none uwiteka we wowe ari nkawe wamwumvise kandi wowe ari nkawe umwana warambiwe umugongo wowe ari nkawe we Imana yabonye ko warambiwe umugongo amaguru atangiye kuyavana mu mugongo abona utangiye kurereta amaguru ahita ayafata neza akavuga ati uyu mwana ninagira icyo nkora ngo musimbize arava mu mugongo ndashima Imana ko tukiri mu mugongo w'Imana hari umuntu unyumvise ngo azamure ibiganza turacyari mu mugongo
w'Imana. Tanga abandi uzamure haleluya. Wongera uzamure haleluya. Wongera uzamure haleluya. Wongera uzamure haleluya. Ikindi nabonye uyu mubyeyi abazi neza umwana kamereye nuko ari nuko ateye. Iyo yabonye ari umwana urushya cyane, dufite abana barushya, dufite abana barushya, hari umwana urira agahera mu gitondo arira agatangira kumuhekarira agakomeza agenda arira. Wa mubyeyi aca ku karabo agahita agashikuza uko umwana arira, nyina agenda ashyira akarabo ku mugongo umwana akagahugiraho. Ubu reka nkubwire, kugira ngo ugume mu mugongo 2022 hari akarabo Yesu agiye kuzana ukagahugiraho. Reka nkubwire, ubu hari akarabo Yesu agiye kuzana ukagahugiraho ukaguma mu mugongo. Umwana nakumbi uko agahugiraho, umubyeyi ari kugenda urugendo rurakomeje, umwana akagenda yita. Reka nkubwire, nzayimana ikubwira ni akarabo kugira ngo ugomere ukomeze mu mugongo. Hey, ndumva aragaca akagira gutya akashyira akarabo mu mugongo, umwana akagenda agahugiraho. Mwana wanjye nzakurengera, ako ni akarabo. Mwana wanjye nubwo umugabo yakugi ariko azagaruka, ako ni akarabo. Mwana wanjye biriya deni ndeba ngiye kuri kwishyurira, ako ni akarabo. Mwana wanjye nubwo wize ukabura akazi nzaguha akazi, ako ni akarabo. Abantu bakaguma mu mugongo kuko barangarira kuri aka karabo. Imana yacu icyubahiro. Uyu mubyeyi aza amayeri yose ashobora gutuma umwana aguma hehe mu mugo. Reka nkubwire, aka karabo kajya gatuma umugore yubaka urugo. Yaragiye ubundi aba wigiye akirugeramo. Ubundi burya abagabo barahangaha bihangane nanjye ndi umugabo. Homura kuko mbavuze nanjye naba nivuze. Ariko burya icyumba umutima w'abagabo ugira ibyumba byinshi, umugore atapfa guhita abona ako kanya. Bagihura ari shusheri amukingurira icyumba kimwe kivuga ati ndagukunda ma, uri inyenyeri, uri ukwezi, nzakujyana ukereka aho udashaka. Icyo cyumba akagikingura, we mukobwa yareba icyo cyumba akavuga ati aha niho hazima, nta n'ahandi. Hoshi bamara kwinjira mu rugo iryo joro, iyo bukeye habaho igihe akingura ikindi cyumba akamubwira ati ariko burya sheri, burya rero habaho igihe ntigeze nkubwiza ukuri mbabarira, ariko mfite rubyogo hanze. Kandi akimwereka icyumba ibyanuza iby'umwana afite hanze, ntacyo yamubwiye, yari yaramukinze. Umukobwa agahita avuga ati yo barasizanye, masenge yaramperekeje, barantwikuruye, ubuse ndasubirayo kubera rubyogo. Agahita avuga ati nta kundi icyo cyumba ndakihanganira. Ariko se kuki utabimbwiye kare?
atireka burya ntacyo nakubwiye. Buriya barinda babyara n'abana ibyumba bigihari. Uretse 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 aha reka nizire kuri hanyuma iyo mumaze kubyarana kabiri ndashaka kuvuga ku karabo Imana ijya ihereza umwana uri mu mugongo uwo mwana akagumamo iyo babyaranye kabiri hari icyumba cy'ingeso za bamwe zitajya zicika ahita gikingu kavuga ati mama kibwa buriya rero iyo nkoye fanta numva inda ibyimbye kandi buriya buriya yawe wowe ntuzakanywe wowe ntuzakanywe agahita kingura ikindi cyumba rero iyo agikinguye umugore ahita yongera akinjira mu bihe byo gusenga akavuga ngo Uwiteka bigenze gute ko ibi ntari mbizi Imana igahita izana kakarama kamubwira ngo mwana wanjye nubwo bimeze kuriya nzamuhindura ugahita uguma mu rugo kubera karabo ivuze ngo nzamuhindura oshi wari uzinze ivarisi ukongera ukayisubizamo imyenda none se mwagira ngo buriya buriya mwagira ngo umubyeyi ajya kwahukana yahukanye rimwe oya inshuro yahukaniye mu mutima nizo nyinshi apakira ajya gusenga yongera abikuramo apakira ajya gusenga yongera abikuramo ariko ndashima Imana kwaka karabo kagira umumaro kubera neza yuko bituma tuguma mu mugongo w'Imana duhereza Imana yacu icyubahiro dusomye ijambo ry'Imana kugira ngo tugere ku musozo jambo yavuze ngo nimwumve yemwe bana nangwa b'Isirayeli bene Yakobo iyo ni Imana yabwiraga ubwoko bwayo nimwumve Rangira avuga ngo ni nge wabahetse guhera mu itangiriro ni nge wabahetse kuva mu Egiputa ni nge wabahetse yigeze kubaheka Farawo yinangiye umutsima Imana iramubwira ngo humura ngiye gukora igituma yemera mu bana umwe giputsa mu bana b'imfura bose bagiye gupfa kandi guhereye ku mwana we w'imfura kandi humura nzakugirira neza n'Abisirayeli muzambuka arita yihuta abibwira Abisirayeli ati nimuhumure Uwiteka aravuze ngo nona agiye gukora icyemeza Farawo erega Uwiteka Imana hari igihe akora icyemeza Farawo wagira ngo se atakoze icyemeza Farawo yapfa kukurekura hanyuma y'ibyo Abisirayeli baramubaza ngo ariko Mose we aho kutubwira ukatubwira ngo yakubwiye ko na buryo ariko yakubwiye none ubu wigeze unamubwira n'ikibazo dufite iwacu ahangaha ati ariko nigiye cya ni ikihe kibazo mujya mugira ati dorama mbere hirya aha nari ngiye kuvoma imbwa z'Abanyegiputa ziramoka ngiye kugira icyo nkora imbwa z'Abanyegiputa mbese Abanyegiputa bafite imbwa zihora zitumwa ho ho none wibutse kumubwira ikibazo cy'imbwa z'Abanyegiputa dufite hirya Mose arababwira ngo nimuhumure nicyo kibazo cy'imbwa kwa kigeze kuko yavuze ngo mu Bisirayeli nta n'umwe imbwa zizongera kumokera mu yandi magambo avuga ngo uzamotse zaramotse izamotse zaramotse arababwira ngo izamotse humura mwajyaga kuvoma
zikaboka mwagira ngo muracuruje zikaboka mwakwicara ku ntero zaka yakazi zikaboka ese mukaba mwakavuye ariko ni muhumure itangazo nzenye nuko imbwa zamotse zaramotse none sugira ngo kuba ufite imyaka 40 nuko uri vaze bateguye waretse nuzawe kwari uko zamutse amategeko ya leta avuga ko 21 hoshe 21 rwose uragenda bakagusezeranya narwe pasteur ukaza tukabyesha umugisha none ugeze 40, 45 mbese nka yayindi nawe wibitse none se mwana ugira ngo nuko uri mu bisuko zamutse ugira ngo se ye nuko zamotse ariko Mose Imana iramubwira ngo humura ikibazo cy'inzobwa nacyo ndakizi ntabwo zizongera kumoka kandi ntabwo zizongera kumoka iyo ugeze mu kazi ukagira ngo uricaye waterura mashini nk'abandi zigahita zimoka bucya bakwirukana ariko ntago zizongera kumoka Imana ishingiraho rero imvuga ngo narabahetse kandi ndacyabaheka ariko data ubu mvuga iki ko ye Imana yabahetse bagera ku nyanja itukura yewe data we Imana ikambwira ngo babwira Abisirayeli babamba amahema hafi aho iyo nyanja Oba ubundi iyo utaragira uyu tarashiri kubwoba ngo bambe hafi y'ikibazo nta gukora ku Imana ubona ariko aramubwira ngo babwire babwire ngiri ya ndayireba ariko babwire babamba mahema hafa ho babamba mahema hafa ho nibaje kure ngo ariko ngo Imana ngo irangire umutima wa Farao ngo ahita yongera kuvuga ngo ariko ngo ni iyihe mpamvu tubarekuye ngo ajye kubona ngo abona ngo baraje ngo Abisirayeli ngo babone hakurya ngo bahite bavuga ngo Mose we si bimwe twakubwiraga tukubwira ngo tureke dupfire ikiruta yo kujya ngo dupfe gupfira mu butayu tukikubwira ngo dukorere bari abanyegiputa none ko tugiye gushira ndacyari kuba kuntu yahetse Abisirayeli ye ngwarangije ngwarababwira ngo ni muhumure ajya gusenga Imana Imana yavuga ngo ufite iki fite inkoni avuga ngo genda urambike hejuru y'inyanja uwiteka aravuga ngo ubwire ubabwire bicececeke kuko uyu munsi ndi bubarwanire abanyagipfuca babonye hari batazogera kubaho reka nkubwire hejuru iri kwirukana hejuru iri guhiga ntabwo izongera kubona arangije araza muri ubwo bwoko bw'Abisirayeli harabwira ngo uwiteka aravuganye nanjye ngo ni muhumure bari abanyegiputa mwabonye nubwo mubareho ntabwo muzongera kubabona uwiteka Imana ari bubarwanirire namwe mwihagarare mwiturize Bibiliya tubwira ngo Mose ngo ageze ku nyanja ngo arambika hejuru inyanja icikamo kabiri bambuka nko kubutaka humutse umva gashya kuko Abisirayeli bari bari mu mugongo w'Imana Imana yarabihoreye ngo baraza ngo babonye Imana iciye inzira mu nyanja ngo bagira ngo nabo ni yabo erega inzira Imana icira Abisirayeli itandukanye n'iy'abanyegiputa hanyuma ngo bajyamo baragenda Imana nabirabiwore ngo nabo barambuka ariko umva ikintu yakoze ngo inkingi y'igicu yagendaga hagati y'Abisirayeli imbere y'Abisirayeli uwo munsi irahava ngo ijya hagati y'abanyegiputa hagati y'Abisirayeli ngo ku Bisirayeli ikababera umucyo ariko ku banyegiputa ikababera umwijima ijoro ryose Abisirayeli bararebaga
ariko ijoro ryose abanyegiputa cyari igicuku ngo bageze hagati ngo witeka ritamurura marayika w'Imana aramanuka amanuka nicyo bita inyundo isupa akareba igare ry'abanyegiputa rifite inkwako zufite inkwako agahita agenda agahita kubitamo kinubi mu masera mu gihe ate atinda tekiniki igare abisirayeli bakaba barambutse shatse kuvuga iki mu gihe bagitekinika tugeze kure mu gihe bacyunama ngo batekinike amagare yabo abisirayeli bakaba bageze kure abisirayeli bakaba bageze hako ariko wazamuye haleluya mu gihe bagitekinika amagare marayika akaba yabonye undi muntu ufite kuraje nawe akaba nombyemo kinubi mu gihe bagitekinika abisirayeli bakaba bageze kure imana igiye gutuma ibibahuza biba byinshi twambuke ibihuza abarozi twambuke ibihuza bakuzinze twambuke ibihuza abanyamagambo twambuke ibihuza ibikurwanya twambuke ibihuza reka nkubwire kumaze kubyara gatanu si uko umuroza gufite impuhwe ahubwo yarabahugije reka nkubwire kuba warakoze ubukwe bikemera si uko wari utakicaye iwawe ahubwo wowe ni uko yamuhugije ariko wazamuye haleluya reka nkubwire ubwo se mvuga iki kuba uri gucuruza bikemera hambere ahangaha nigeze gusoma ijambo ry'imana ndarikunda ijambo ry'imana ngo kabyarame usoma ubutumwa bwiza ko bwanditswe na yohana igice cya 15 havuga amakuru meza haravuga ngo ndi umuzabibu ka data niwo nyirawo igiti cyera imbuto acyaganya amage kugira ngo kirusheho kwera ngo ariko ikitera imbuto icyaragica akagitwika ariko ageze haravuga ngo ndi umuzabibu namwe muri amashami Yesu naramukunze cyane iyo urebye sana usanga hari ahantu yajyaga abamwe akaba ngo ni intare y'umuryango wa Yuda uwo ni Yesu babaga bavuze ni ibuye Yesu niwe babaga bavuze ariko harangije avuga ngo ndi igiti cy'umuzabibu avenu muri iyi minsi iyo umuntu yubatse rukeme atabate mureka rwubaka afite igiti yacuruza abona biciyemo ati nimumureke acuruze afite igiti ariko nakuyemo ijambo ryiza natwe nasanze dufite igiti uyu kirisitu uwo yubakiye urakomera uyu kirisitu uwateye inkunga agacuruza biremera natwe dufite igiti nigarukire harabwa ngo ni igihe wabahetse ashingiye iyo yose mu kuva areba uburyo yabahetse bibiliya tubwira ngo aho ku nyanja ngo abite abanyegiputa bamaze kuhagera wa ngo ariko acunga ngo uwa mbere uwa nyuma mu bisirayeli ageze hakurya uwa nyuma mu banyegiputa nawe amaze kujyamo marayika w'imana ngo ahita arekura amazi yose araza arabarerembana arabica ageze hakurya miriyamu aririmba indirimbo nziza ngo ifarashi n'uwihetse yabaroshye mu nyanja hari ibiguhiga abo rero arongera arambwira ngo na burya nijye wabahetse kandi si burya gusa ndacyabahetse ndacyabahetse harangije avuga ijambo ryiza ngo kandi nijye uheka
mbese guheka kwanje gutandukanye n'uko abana baba ndashima imana kw'imana yaguhetse no mu bihe bikomeye ubinyuramo kuko imana iguhetse iyo urwaye iragukiza turi ku mugongo w'imana ha Bibiliya tubwira ngo arangije wabwiye ngo kandi sinzabaheka ngo ndekeraho imvi zizarinda ziburuyenzi nkibahetse nijyuheka kandi koko nzajya mbaheka kandi koko nzajya nyiza tugiye gusenga Imana ufite ubwoba humura uracyari mu mugongo wayo urareba 2022 ukavuga ngo none sinzi kuzawo nzawurenga hoya humura uracyari mu mugongo w'Imana yaguhetse 2021 izagomye iguheke yaguhetse ukiva mu nda ya mama wawe uriga wize kuko iguhetse reka mbabwire no kuba uri muri Kigali nuko iguhetse reka mubwire iby'Imana iri kugukora nuko iguhetse ndashaka gusenga n'umuntu wumvaga yararambiwe ndashaka gusenga n'umuntu warucitse intege nuko Imana yantumye ndashaka gusengana n'umugabo warucitse intege atangiye kuvuga ngo none ubu nzabigenza ne atangiye kuvuga ngo none ubu Imana iranzi ijambo Imana imbwiye muri riteraniro ni ijambo rimbwiye irambwiye ngo mbabwire n'ukuri mfite ibibwiriza byinshi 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 Imana yangiriye neza ariko uyu munsi yambwiye mu iteraniro ry'uyu munsi ngo mbabwire ngo iracyabahetse kandi Hindi tangazo na uzagukubitira mu mugongo w'Imana. Na murozi uzagukubitira mu mugongo w'Imana. Na murozi uzagukwa mu mugongo w'Imana. Na munyamagabo uzagukwa mu mugongo w'Imana. Na munyeshari uzagukura mu mugongo w'Imana. Iracyaduhetse. Haguruka dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo uruwera uri nyiri ingabo uri nyiri ubutware uri nyiri ubusobozi. Ijambo ryawe rikongeye mu imbaraga kuko ritubwiye ngo uracyaduhetse. Kandi uzaduheka imvizi zarinda ziburuyenzi ukiduhetse kandi ntabwo uzaduheka twenyine uzaduhekana n'abacu uduhekane n'umuryango wacu uduhekane n'abana bacu uduhekane n'abuzukuru uzaduheka mwami ndagushimiye ko ukiduhetse turacyari mu mugongo wawe dusabye dutyo kandi uri mu mugongo wawe ntacyo azabura sabye nyo nizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen mwakiye neza ijambo ry'Imana